sari kwiransize nabajije abanduta uko nakwiruka inyuma y'iminsi nisige Yesu nashimira none mwene data nshuti y'umusaraba nyemerera gusuhuze ngira nti amuri imana bane nawe uyu ni umwanya wo gusangira ijambo ry'imana nawe mukari impaye turi gusoma rero mu rwandiko Pawulo yandikiye Filemoni arimo yohereza uwahoze ari umugaragu we witwa Onesimo akaba yari yarafungiwe ibyaha ariko aza gukizwa amaze gukizwa rero kubera ijambo ryiza ry'ubutumwa bwiza Pawulo yamwigishije Pawulo abanza kumugumana ngo amurere mu mwuka abona n'umwana wo kwizerwa ariko yanga kumugumana ngo amufashe aho yari afungiwe I Roma afungishijwe ijisho agahitamo kumuhereza shebuja witwa Filemoni akakwibutsa ko Filemoni nawe yari umwana wa Pawulo mu mwuka ariko akaba yari shebuja wa Onesimo urugwandiko rero ni rekomandasiyo ari kumwandikira ngo abone uko amwakira tugeze rero ku murongo wa 15 haranditse ngo ahari icyatumye atandukanywa nawe igihe gito no kugira ngo muzabane iteka aho kantu gacakarongo icyatumye atandukanywa nawe igihe gito no kugira ngo muzabane iteka ubwaje uyu haje mu iby'iteka iteka ni ijambo rikomeye ni kuvuga ngo kubana iteka Pawulo yabaga afite abantu azi babajya mu ijuru bene data munyemerere mvuga iri jambo hajyaga habaho abantu babarokore ku buryo bwose tudashidikanya kuri bo ukabona umuntu yari umunyabyaha bukeye ahura na Kristo arakizwa ingeso ze zirahinduka ziba nziza ku buryo abantu n'imiryango ivuga ngo uyu yabaye umukirisitu yaba murokore Filemoni yari mu rwego Pawulo ntiyabana n'umuntu utajya mu ijuru kuko Pawulo ijuru rarifite araryumva nicyo kintu afite nibyo byiringira gira yahoraga rero yifuza ko abantu babana nawe bose bagombye kuba nabo ariko batekereza kandi nawe niko ndashaka gutekereza Imana izaguha umuntu ujya mu ijuru akubera inshuti byaba byiza byakubera umugisha kuko hari igihura n'umuntu utazi yajya mu by'umwuka hari n'abantu benshi banze gukizwa kubera kubana n'abantu babivanga Filemoni ntiyabivangaga rero haramubwiye atumva rero uyu mugabo witwa Onesimo wabaga iwawe y'umugumana ntimari buzabana iteka kubera yuko wowe uzabaho iteka aba burya mwumvise ko tuzabaho iteka nima muri byavuze ngo ntacyo mwabara ntwaye aravuga ati ko Filemoni nani Onesimo nawe agarutse ari uwo muzabana iteka Imana izaguha umuntu muzajyana mu ijuru izaguha abantu b'inshuti muzabana hano muri ubu buzima ariko muzabana n'iteka mu bwami bwa data iki kintu namubwira ngo icyatumye Imana ishima yuko mutandukana igihe gito aho wira ngo azakugarukeho mu bantu igihe cyose iri teka avuga nirivuga ngo kubera ko namaze kubona ko yakijijwe bisobanutse byiza nawe nkabanze kari kumeze azaza azi wawe mubane muri ubu buzima muzabane n'iteka ryose nabajije bibiliya igitabo munda cuzo ya mateka yukuriwe hakurya ya rwa ruzi iwacu niho nzicara naruhuka ikintu amaze kubona ni njya nibaza mu isi ndibaza ngo abantu bahamara iki isi tuyimara mu iki ko muri ibyo avuze ngo yuzuyemo agahinda n'umubabaro kandi aravuga ngo ibyishimo byawo by'isi ngo birashira noneho Yobu we aravuga ngo ahubwo umuntu uri mu isi ameze nk'uwa mu ntambara wambaye umwambaro w'intambara ngo n'iminsi ye bwikorewe ibihembo ngo kubwire mwene data afashe umusaraba wari uzi yuko tuzavina tukagenda n'udashaka kubyumva igihe kizamugeraho asaze ave muri uyu mubiri ariko mu kwifurize ikintu cyiza ka tuzabana iteka mu bwami bwa data niyo mpamvu ubutumwa twakiriye rero ubutumwa bwiza ubutumwa wakiriye we kuzabwitiranya n'ibyo uyumva bavuga ngo Imana yahamagaye umuntu ngo arigenganywe ngo abone inzu ngo ashyingirwe ngo agire gute ntabwo ibyo ngibyo ari ukuri kubera yuko n'abadasenga bakora bararya barangwa ndetse bafite byinshi kuruta abantu basenga ariko bizatandukanira he bazatandukana mu izuka kuko Pawulo yaravuze ngo umwami ubwo azaza ngo azavuye mu ijuru
Yesu aza kudufata kuko umugeni umugabo ajya gufata umukobwa wawe maze ngazavuza avuye mu ijuru aze gutwara itorero nawe urimo nange ndimo urumva rero umunezero wacu urahari kandi w'igihe cyose reka nkwifurize ubwo wahisemo kumenya ijambo ry'Imana ugahitamo gukizwa umva anga icyaha n'igisa nkacyo kiranuka kandi wibuke ko uri umugenzi Imana iguha umugisha tuzabana iteka kuko abandi bazazukira kurwa n'isoni no kumwaragurika no guhanwa ariko wowe uzabane natwe twese iteka mu ijuru Imana iguha amahoro kandi iguhe umugisha muri byose mu izina rya Yesu amen haguruka mukunzi wanjye we ngwino tujya nedoritumba irashize uburabyo burabije ku isi igihe cyo kuvigira kwi nyoni kirageze kandi ijwi ry'inungura ryumvikanye mu gihugu cya ngwino tujyane Yesu we ni wowe utazansiga fata ukuboko tujyane ukomeze unyereke inzira izuba rirarenze kandi inzira ni ndende fata ukuboko tujyane ukomeze unyereke inzira izuba rirarenze kandi inzira ni ndende ngwino nubwo isi isigasiye amateka yacu ngwino ariko izadusimbutsa idusingiriza isumba byose ngwino tuzasesekara yo duseka ngwino maze dusabane nabo dusanze ngwino tujya tuzasusuruka turi kumwe na sogokuruza Abraham ngwino tujyane ubwo ari bwo tuzaba dusoje urugendo ngwino Yesu azadutembereza muri yasi yaduteguriye ngwino tujyane maze dusirimbe Yesu we ngwino tujyane